Salua, mumumi. Tumugwe. Mvugane nawe. Mvugane nawe. Oya musuze tu na mushimire tubirabihagije. Salua, imana. Eh. Eh uragiye? Nubwo hagarara ara ndabaza yerebariya. Salua. Turabashuje kandi turabakunda bakunzi ba King Soye TV. Iyo wumvise ijwi nk'iri ngiri wibuka izina Vianisha Mari kwitonda nk'uko bisanzwe mu biganiro dusanzwe tugirana. Iyo urebye nanone iyo dujyanye ibintu bimeze uku nguku n'ibyishimo ntago biba bisanzwe nka kwa kundi tuba dusanzwe dukora. Uko mubasha gutandukanya ibiganiro byacu bya buri munsi mbasha kugenda mumenya itandukaniro riri hagati na hagati. Uyu munsi turi muri cya kirere cya Kebitaka aho tubasha kongera kuzenguruka cyane cyane. Turabakunda cyane. Niyo mpamvu abantu baho babaduhamagara baba twifuza kugira ngo namwe mbongere mubane nabo kuri no jisho ryanjye rya King Soye TV kandi twongere tugenane iyo hari ibyishimo kandi n'ahantu bitabaye byiza yuko handi muba mubona bigoranye nabwo tugomba kuba turiho tukahabagerera gatanu kuri kagenzi kako wikwibaza aho tugiye cyane kubara yuko ukomeje gushyiraho like share and subscribe rate tumenye neza aho tugiye buri munsi gatanu kuri kagenzi kako turabakunda cyane ni King Soye TV. Kwicare hano. Hey, cyara ku giti good morning. Good morning. I'm fine abaganda. You are fine. Cyara hano uvuga ngo mama Maria yitse ku giti. Eh. Ayi, mana ngo mugisha ayi, mana we. Wiriwe neza? Yego. Eh, kano yino nabi yawe giye ko. Yo never no no horera mara yitabara. Mara yitabara. Eh. Aha, ko wishimye? Ay, man, Mumujisha, I never money, I wear Teresa. One quag away, man, is our Gomujan Muga away. If you are one air to come back, a marina, that is what I have born, eh? I recall now. The Kunga now. Nagaim, the man, Rama Magarina, long with Mirundi. I command the sandy. Oh, I never see you. No, I had to give it a mazin. Okay, man, and Jericho, Madame, could you have done one? Jericho, I came, sir. A mockery means. Tiny horrible horror, and I went again in the cash. Umgano and the Guaru Rusero. What are you to win? Ingo, no, no. Umukoga Mutanga, I'm a photo Kuru Handy. No, no, I got your Kuruhan. I want a comrade Kuruka. I am for Shabje. I require Nenekana Mosanda one to give you Simu.
ariko wayimwibye nagiye kuma mu gitondo mwana yaragwaye urusero ni ata urukumba damaje kuma bacyaje tuvuye hano mwana yaragwaye na urusero rwaye gwara mu giye munda ariko gwara tungura nese bagerageje kumuvura baragerageje uwo mukoga wamfashije imana imana zamuha umugisha n'umudiveni abaye ari mu bihugu bya kuri yaragufashije afite umugabo w'igikaro byibushe yaraguhamagaye mu masomo mwajyanye muri ya masomo twatwaye baraguhamagaye aravuga ati uri musaza wawe ni musaza wawe cyangwa ntabwo uri musaza we ni musaza wanjye avugana n'umugore we ngo ufite abana bangahe ngo ni babiri noneho umukobwa we yakosheje n'umugabo yaramututse kuki utamwumaye ngo mvugane ariko umwana w'umuhungu n'umukobwa baragera afite umugabo ariko umugabo afite ubwenge pe yaragufashije bavuza umwana umwana se yarakize ndarize ndahoze No. Uko biri urabona uko yabaye umwana ararukaga namuha utuntu two kumwakaruka so rero bacyagiye tuganira ariko ubu ngubu turashaka umuhereza icyo kunywa nawe umwe ariko kugira ngo abone amashiriga yo kumeze none ibi bintu ukuri ukubireba uri umunyamakuru ntabwo wareba uyu mwana ninda yanyweye akanararuka afite umwaka n'amezi abiri ndabyibuka warabimbwiye none se reka rero uyu munsi hari abadutumye kugira ngo tugaruke tugusure uribuka twaje kugusura ejo bundi dusanga nta kuntu uko bimeze si byo rero batubwiye tugaruke tugusure tubanze tuguhereze icyo kunywa icyo kurya kugira ngo umwana azabone ibyo yagira gutebye uyu munsi uko bimeze rero ntabwo turi kugendwa n'ibintu byinshi cyane turashaka tuguhereza ibyo bintu badutumye none hariza mba ndi kuvuga none musaza wanjye kubamwibye isimu iyo mitwari manyoni mitwara cumi n'itatu n'ibihumbi bitatu magana inani bahita bayimwe umugore baratongana ariko rero gutongana isimu niho bayibye none mwabikurikira navugiye kuri simatiriya wavugiye kuri simati ariko rero musaza wanjye ntabwo ari umujura urashaka kongera ukabavugisha navuga iyo simu aho bayijyanye isa ni reba uyu mukobwa wagwanye kuri mariya yaraje imitwara cumi n'itatu n'ibihumbi bitatu magana inani wayikoresheje iki nazo bambaye imitwara itanu yonyine navuganye nawe iyi simu musaza wanjye barayimwiba wowe uri umuturanyi w'uyu nguyu ngwino hano gato wigenda ku giyesi niko ngo bamwoherereje amafaranga ninde wayamwoherereje njyewe ntamuzi witwa nde wowe kwanza njyewe nyarukundo nyarukundo n'umuturanyi cyangwa umukuru wiwe ndi umuturanyi we ninde wamwoherereje amafaranga njyewe ntamuzi uwo muntu ngo ni uw'i Burayi barangije bamwiba isimu bazibye ku isimu none umwana ntabwo arakira ntabwo yakira baba bavuye kumuvura urusero ubwo muntu ntirwatunguka ariko urari kuruka none se ndakora iki ni ngombwa kuzana n'ibyo bintu mwana demayina reka nzamwereke ibi rero ni ibiryo tuguhaye si byo bino biryo uze kujya urateka urye si byo hanyuma n'umwana umuhereze n'akabuyi na hariya karimo si byo arakanywa akaruka kubera imiti yabuze mu nyeye batanditse n'inyenge gutwara n'igice izindi barazijya mwana we ushaka amafaranga yo kuvuza umwana reka nze gatoya reka nze nkuzanira akantu ufasha gatoya si byo hambasi uruze gukuramo udufaranga si byo ugenda ujya kugira ngo ugende umugurire iyindi miti si byo niyanziga imana ibahe umugisha nawe ariko rero uyu nguyu wabuze isimu ni musaza wanjye barayibye nta n'ubwo ari umugore wayibye ahubwo ni umuntu bavuganye
ubwenge buke barayiba kandi yari abana we yarakundaga Mariya ingo umura tuzajya tuzagushakira uburyo bazajya baravuga nta sibyo hanyuma niba babongera bakamufasha Mariya kure ko yavuzwa agakirasa none naka n'umwamaka ishimwe yuko ya umusaza wanjye narakubwiye ari hantu ako bamwigisimora benshi nabyumvise nabyumvise buriya ni agaruka nawe nitwagaruka akundaga Mariya nitwagaruka ariko uwo murongo bafashe bazawukomeza ariko baganire kuri uyu bakubona uko barashaka iyo simu bibye umurongo bagoye hari umuntu witwa Salua yadutumye nanone tukuzanire bino byo yarambwiye imana imuha umugisha ni mama Mariya nyabanarongo kudumonya mfani yese ya Buganda ayi mane gumukisha umudiveni kandi urasengaga ndi kubwira uyu n'umugabo wowe n'umusojomba dogonga basi ayi Mariya rewa ari mubwire si byo ari kukureba ndamwita Salua Salua mumumbe tumugwe mvugane nawe uvugane nawe oya musuhuze tubona mushimire tubirabihagije Salua imana yari eh uragiye nubwo hagarara ari n'abantu Salua good morning amfani yesi good morning maraye yesi maratatese mu 39 good morning amfani yesi imana guhumugishira umukobwa mwiza uzu gusenga n'umugabo wawe imana ndabapfukamiye imana za izaguhumugisha amare wa mwene nerekurira Salua numugabo ni mwiza ariko ibyo mwankore imana baho mujya ayi kandi mucyankore ibindi kandi ntamuntu abantu mungune muri iki gihugu tanga murebe Mariya mama rero uze uraba hafi mufotere kazu niba n'umwana arwaye nyine muri ababyeyi muzi gusayidirana sibyo uje uramufasha guteka imana umwana narwara mu nijoro mu mutwari kwa muganga siko bimeze naramufashaga hanyuma nuzo niwongeye kumuryamisha hasi hano hari n'akamatera n'ibyo kurya umufashe siko bimeze murakoze basimana ibaho umugisha nitugaruka no kubasura uri gushira hasi muzi gutabara imbabare basi turabizi buriya nitugaruka kumusura nawe tuzakuganiza tumenye byagenze bite Mariya wa baramufotoye imana baramufotoye so reka umva reka tugushira ibiryo mu nzu rero duteke sibyo siko bimeze ayi imana baho mugiye imana no twa turakoresha ya nimero yacu nibo ngira kuduhamagara tuzakuzanira mwana uzabone kuri Mariya so murakoze rero imana baho mugisha namwe namwe baho mugisha good morning I'm fine yes imana mwana nuje yes, good morning. Bo, I can't. I can't. I'm going to go to the bui. Yeah.